Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Amagambo mu Ivanjiri ntagatifu twanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira atumbwira wese ngo nyagasani nyagasani si uzinjira mu ngoma y'ijuru, ahubwo n'ukora ibyo Data uri mu ijuru ashaka. Benshi bazambwira uwo munsi bati nyagasani nyagasani, ese ntitwahanuye mu izina ryawe? Ese ntitwirukanye roho mbi mu izina ryawe? Ese ntitwakoze ibitangaza byinshi mu izina ryawe? Ubwo nzababwira sinigeze mbamenya, nimwigire yo mwankozi z'ibibi mwe. Nuko rero umuntu wese wumva ayo magambo maze kuvuga kandi akayakurikiza ameze nk'umuntu w'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imvura yaraguye, imivu iratemba, imiyaga irahuha, ikoranira kuri ya nzu ariko ntiyatemba kuko yari yubatse ku rutare. Nahumva wese aya magambo maze kuvuga ntayakurikize ameze nk'umuntu w'umusazi wubatse inzu ye ku musenyi. Imvura yaraguye, imivu iratemba, imiyaga irahuha, bikoranira kuri ya nzu irahirima ihinduka ubushingwe. Yesu amaze kuvuga ayo magambo rubanda batangarira ibyo yigishije, kuko yigishaga nk'umuntu ufite ububasha atameze nk'abigishamategeko babo. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Amakuru yanyu Mana ishimwe nimba ari meza, ariko kandi tunasabira abavandimwe ko bashobora gusubiza bitandukanye n'ibyo kubera impamvu zitandukanye, uburwayi, ubukene, intege nke z'umubiri cyangwa se za ruhu, kugira ngo nyagasani biringiye abatere gukomera kandi ababere impamvu y'ibyishimo. Masomo matagatifu twumvise rero umuntu mu kuyazirikana yabumbira mu nsanganyamatsiko cyangwa mu ngingo yagira iti gukomera ku Mana bitera gukomera. Gukomera ku Mana bigira bite? Bitera gukomera. Twumvise ivanjiri ya Matayo umutwe wa 7 umurongo wa 21 kugera kwa 29. Umusozo w'inyigisho Yesu yatangiye ku musozi. Twibukiranye ko ivanjiri ya Matayo igizwe n'imitwe 28, ariko umutima w'inyigisho zose Yesu Kristo yatanze zigaragara muri ivanjiri ya Matayo uri kuva ku mutwe wa 5 kugera ku wa 7. Umuntu ashaka inshamake y'inyigisho zose Yesu Kristo yatanze ziri mu ivanjiri ya Matayo yasoma umutwe wa 5, uwa 6 n'uwa 7, n'indi mitwe atayihoreye, ariko byose by'ingenzi ni bubiri. Muribuka ko mu mutwe wa 5 avuga ati hahirwa abakene ku mutima, hahirwa zanjye ngo nterahirwe, akatwibutsa akabanza akaduhamagara iri hirwe kanatwereka icyo dukwiye gukora nima dushaka guhirwa koko. Agakomeza atwereka ko tudashobora guhirwa nyabyo tudafite urukundo, kandi urukundo rukunda n'abanzi bacu. Uko guhirwa kunajyana n'isuku y'umutima, n'imitima yacu tukayirinda ibyaha, tukayirinda irari. Nk'aho avuga ati niba ubonye umugore, niba ubonye umugabo undi ukamwifuza ubusambanyi, mwirinde n'ubusambanyi, mwirinde n'imitima ya muharanire kugira umutima wanga icyaha ndetse no mu bitekerezo. Muribuka ko yanavuze ati musenge, niba ngombwa ko musiba mubikore mu ibanga, nimutanga imfashanyo mubikore mu ibanga. Yatanze inama nyinshi cyane,
yatanze inama nyinshi mwiyunge n'uwo muvindimwe uyu munsi rero yatubwiye ati ibyo byose nabigishije ni ukuvuga ibyo byose yigishirije ku musozi murabyuka ko dutangira kuzirikana ivanjiri ya Matayo cyane cyane duhere ku mutwe wa gatanu baravuga bati ari ku musozi abigishwa bari bateranye abigishwa bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi buri munsi twabivugaga ejo ntabwo ari byo tuzavuga muzabikurikira izo nyigisho yatangiye ku musozi izo nyigisho waje wazamutse ukaza ku musozi ahangaha twageranye no ku musozi cyagiye wavuye mu byawe ukaza ukaza hano mu kiliziya ugatega amatwi ijambo ry'Imana Yesu Kristo yero yavuze ati umuntu wese uzazishyira mu bikorwa uwumvise aya magambo navuze harayo maze kwibutsa ariko hari nayo namwe mwibuka akayashyira mu bikorwa akayubahiriza akamubera itara ngungu ameze nk'umuntu wubatse inzu ye ku rutare naho waje ntayiteho cyangwa se wayumvise ntaharanire kuyashyira mu bikorwa bikarangirira aho ngaho bikarangira ko yaje mu misa gusa bikarangira ko yagize ate ngungu wamugiranya no kubaka inzu ye ku musenyi nubatse inzu ye ku musenyi buri wese rero azi uruhande yarahagazemo ariko ndahamya ko kube guhera muri iki gitondo tugiye guharanira kubaka ubuzima bwacu ku rutare ari rwa Yesu Kristo kuko kumwubakiraho bitera gukomera kubakira ku bindi bikaduteza ibibazo urugero rwo byateje ibibazo bubakiye ku bindi wategeje umuryango w'Imana ibigirwamana wadohotse ku mategeko y'Imana twamwumvise mu isomo rya mbere twazirikanye gitabo cya kabiri cy'abami mutwe wa 24 murongo wa 8 kugera kwa 17 twumvise yo yakini uko yitwaye uko atanogeye Imana nahagana mu kinyejana cya gatandatu usozo w'ikinyejana cya karindwi ariko cyane cyane mu ntangiriro z'ikinyejana cya gatandatu mbere Yesu Kristo aho Yoyakini yari umwami wa Yerusalemu wa Yuda Yerusalemu kawo murwa mukuru ngo yaduhutse ku Mana we n'abagenzi be ndetse imyitwarire ye ituma na rubanda narwo rudohoka ku Mana ntibumvira amategeko y'Imana ahubwo bahurwaho ibigirwamana zimwe muri izo zimwe mu ngaruka zo kutumvira Imana zo kutizirika ku mategeko y'Imana habayemo harimo no guterwa kwa Yerusalemu Nebukadinetsari umwami wa Babiloni araza atwara benshi bunyago abakomeye abanyamaboko abajyana i Babiloni ngo na Yoyakini nawe arafungwa asimbuzwa undi mwami ngo bamutubwiye amazina mu kigwike Mataniya ariko Nebukadinetsari yahaye rya Sedekiya nawe tuzumva ukuntu uwo Sedekiya nawe yaje kudohoka ku mategeko y'Imana bikamuviramo kwicwa na Nebukadinetsari ingaruka zo kutumvira Imana ingaruka zo kudohoka ku mategeko y'Imana kudohoka ku mategeko y'Imana biteza ibibazo byateza ibibazo igihugu byateza ibibazo kiliziya byateza ibibazo umuryango wawe biteza ibibazo mu kazi biteza ibibazo mu muhanda biteza ibibazo hose nenge kuvuga ngo no mu kabari no mu isoko biteza ibibazo kudohoka ku mategeko y'Imana biteza ibibazo igero twadutse ku mategeko y'Imana tukitwara nka Yoyakini na bagenzi be dusabe nyagasani tubabarire igihe cyose twubatse inzu yacu ku musenyi dusabe nyagasana tubabarire maze duhindukire tugaruke tumwiyegereze n'umunyampuhwe akaba n'umunyambabazi atinda kurakara kandi akagira urugwiro ntibihagije kuvuga ngo nyagasani nyagasani ijambo ry'Imana ritari mu buzima bwawe amategeko y'Imana atari mu buzima bwawe ngo bonga bazavuga ngo nimumve imbere mwankoze z'ibibi
gukana naravugaga rozare eshatu ah oya simpuze kandi narazwaga buri munsi akareba ku bantu wapi ndahamya ko buriya mwijuru nawo azaba hari sisteme ikorana buhanga bita bashyiramo code yawe kabona rejected bakaku cyangwa ni known kabona ntibakuzi nyine Kristo yeza kuzwe kubera iki kubera ko ubuzima bwawe ukristo bwawe bwabaye ubw'inyuma gusa ntuzabe mu rero ntuzabe muri abo ngabo sinzabe muri abo ngabo ntituzabe muri abo ngabo batahiye nyagasani nyagasani kuvuga nyagasani kumusingiza kumukuza kumusenga ni byiza cyane ariko ntibihagije igihe bidaturutse imbere ntibihagije igihe iryo sengesho ryanjye ibyo bisingizo iyo myitwarire iyo migaragarire idashingiye ku mategeko y'Imana no ku ijambo ry'Imana wagiye ikibeho wagiye mu ruhango wakoze ingendo nyobokamana ni byiza ibyo bikorwa by'ubuyoboke bigufashe guhinduka no gushingira ubuzima bwawe ku Mana urashengerera uvuga rozari uri umunyamutima uri umureji uri umukarismatike ni byiza ibyo bikorwa by'ubuyoboke bigufashe guhinduka no gushingira ubuzima bwawe ku Mana no ku mategeko yayo ukora imirimo myiza muri liturujiya witangira kiliziya ugira gute ni byiza nabyo ariko bigufashe guhinduka no gushingira ubuzima bwawe ku mategeko y'Imana bitameze gutyo hari cyaba kibura nibagije kuvuga ngo nabatijwe na musenyeri runaka nahagijwe na padiri runaka nagize gute nashuhuje papa na byose ni byiza ariko hari cyo byongiye kuguhinduka kwawe hari cyo byagufashe mu gukomera ku mategeko y'Imana bitameze gutyo haba harimo ikibazo Yesu Kristo rero aratuburiye adusaba ko noneho ubuzima ubu Kristo bwacu bwaturuka mu mizi gaturuka mu kibanza muri fondation aho ngaho nyine bukagenda buzamuka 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 maze tukabasha gukomera ku Mana kuko nibyo bizadutera gukomera gukomera ku Mana rero bitera gukomera no kwitwara dute no kubaho dute Yesu Kristo yabivuze no gushyira ijambo ry'Imana no kugira ijambo ry'Imana ikibanze mu buzima bwanjye kuryumva kurisoma kurizirikana no kurishyira mu bikorwa ibindi byose bizashamikiraho uwo nguwo rero ufite ijambo ry'Imana mu mutima we riba no ku munwa we riba no mu bitekerezo bye riba no mu marangamutima ye ubungungu abakomeye kubera ko iyo haje ibibazo yibuka ikijambo ry'Imana rivuga ku buzima bwe iyo haje ibyishimo yibuka ikijambo ry'Imana rivuga kuri iyo situation yahuye mu kazi yibuka icyo rimubwira mu mubano n'abandi yibuka icyo rivuga mu mubano we n'uwo bashakanye yibuka icyo rivuga ngo ubungungu rero abakomeye ukandameze nkubatse inzu ye ku rutare cyazana ngo ijambo ry'Imana ribishingiro by'ubuzima bwacu ndetse ubuzima bwacu buhindurwe naryo nyagasani aho umugisha aya magambo tumaze kumva yene mutuma ubuzima bwacu kandi amahoro yarenze ikitubwenge cyose uri mu mitima n'ibitekerezo byacu muri Kristo Yesu